buzima usanzwe ukunda kurya iki? Nda kurya amafiriti n'inyama. Mu mbuto ukunda kurya iki? Inanasi n'imineke. Mwite ukeza Pamela cyangwa se umwite Pamela bitewe nuko ubyumva. Ni umwe mu bakobwa u Rwanda rwagize ndetse bakanaruhagararira mu bijyanye n'ubwiza ku rwego mpuzamahanga. Kubera discipline yitungira, hari byinshi abantu bagenda bamwibazaho kandi bakabiburira ibisubizo. Uyu munsi naje ngo tuganire kuri bimwe mwagiye munsaba kubashakira, ubundi kugira ngo mugire amakuru yuzuye ndetse no kuba mukurikira yaba ku mbuga ze nkoranyambaga mubashe gukurikira umuntu umuzi. Ntago ndi bubatindire rero, ahubwo wowe niba ari ubwa mbere tubanye kuri izi mikoro za Kick Empire, ndagira ngo nkwibutse gukora subscribe ubundi ufungure inzogera tujye duhora tubana umunsi ku munsi uko bwije n'uko bukeye, gatanu kuri gatanu. Nk'uko nakomeje ngenda mbigarukaho, ubundi Uwicyeza Pamela ni umwe mu bakobwa beza u Rwanda rwatunze, akaba yaravukiye mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Karongi, abazi ku Kibuye ubwo bahamenye. Nyuma yo kuvukira iyo yose rero, yavutse mu muryango w'abana umunani, kugira ngo niba ntibeshye neza n'umwana wa gatanu. Ngira ngo Uwicyeza Pamela yize amashuri ye, ariko ku bijyanye n'amashuri ya kaminuza ntago tuzi kaminuza yabashije kwigamo. Yamenyane na The Ben ubwo yari muri Miss Rwanda, ubundi bakajya muri boot camp muri Kenya, aho The Ben nawe yagiyeyo kuba asoza imirimo ye y'ubuhanzi. Murabizi yari ari mu gitaramo aho ngaho muri Kenya, ubundi baza guhura, ariko ngo mu guhura kwabo The Ben niwe wabigize mu ruhare, ubwo yaje kwandikira Pamela ati twahura tukaganira iminota mike. Pamela nawe yasubije The Ben agira ati nta kibazo niba bitari butinde, bitewe n'uko Pamela yarari muri boot camp kandi afite amategeko n'amabwiriza yahawe yo kugenderaho. Nyuma yo kumenyekana rero uko akundana na The Ben, byaje gufata indi ntera ndetse byagiye ku mugaragaro kuva kera, ariko bo bakanga kubyereka ndetse no kubyemerera rubanda. Gusa bijya bajya bavuga ngo irya mukuru riratinda ntirihera. Icyanzinduye rero kuri izi mikoro kwari ukubaha inkuru y'uburyo Pamela na The Ben bahuye ndetse n'ibyo Pamela burya yikundira. Burya ngo Pamela yikundira ibintu bijyanye n'amafiriti cyangwa se ibintu byose byatetswe mu mavuta.
Usibye nibyo ariko ngo burya ibintu bijyanye n'umuceri ntabikozwa si ibyo gusa ahubwo ahubwo yikundira burya no mu mbuto nazo ajya afataho cyane cyane ku mineke ntago ngiye kurondogora cyane ahubwo munyemerere nsombe nsubikiye aha izindi nkuru zo nakagaruka gusa niba ari ubwa mbere tubanye wowe kora subscribe ufungure inzogera ubundi tujye tubana umunsi ku munsi.